ni urupfu navuga ko rukomeje kubabaza abantu benshi cyane. Ni umugabo navuga ko yagiye akora ibintu byinshi cyane bitandukanye, wenda duhereye no kuri aka gace gato cyane. Kimwe mu ndirimbo yashyize hanze ni indirimbo imaze imyaka igera muri 12, urebye ku rukuta rwa YouTube yayishyizeho. Ari kuretse umuziki, yagiye akora n'ibindi bintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ubundi amazina ye ni Mugisha Frank, ariko wagiye umenyekana cyane nka Vidi Frank. Kuri ubu ngubu utakibarizwa mu mwuka w'abazima, kuri ubu ngubu utakibarizwa kuri isi ya Rurema, kuko yaje kuba yitaba Imana. Ariko se wakwibaza ngo yitabye Imana sangahe? Byabaye mu yahe masaha? Ese ubundi byatewe n'iki? Niki cyamwishe? Niki cyabaye imbarutso y'urupfu rwe? Nibyo tugiye kuza kugarukaho nk'abantu bamukunze mu bikorwa bitandukanye yagiye akora, yaba ubuhanzi bwe bw'indirimbo, yaba bamukunze akora kuri radio ibiganiro bitandukanye, ndetse by'umwihariko n'abamukunze muri sinema, dore ko yagiye agaragara muri filime nyinshi zigiye zitandukanye. Akaba ari byo tugiye kukugezaho rero. Ariko by'umwihariko mbere yuko dutangira iyi nkuru, reka tubonereho kwihanganisha inshuti, abavandimwe, ndetse n'abagize famiye ya Vidi Frank. By'umwihariko dore ko ari urupfu rwababaje abantu benshi cyane, yaba bari mu gihugu, abari hanze, bose turi bugende tubagarukaho. Ariko muri rusange reka twihanganishe umuntu uwo ari we wese wari uzi Vidi Frank, cyangwa se wari uzi ibikorwa bye, ndetse n'uwutari umuzi wenda umumenye nonaha, dukomeze kumukomeza. Urupfu rwe rero rwamenyekanye mu masambiri y'ijoro yo kwa 29, nibwo haje kumenyekana inkuru y'akababaro yuko Vidi Frank atakibarizwa mu mwuka w'abazima, yamaze kwitaba Imana. Akaba makuru rero aturuka mu bagize famiye ye, avuga ko uyu mugabo yaje gupfa ariko azize uburwayi bw'umwijima. Uburwayi bw'umwijima impamvu tubuvuga nuko yaramaze igihe kinini yivuza ubu burwayi, nubwo wenda batahise babyemeza, ariko bikaba bikekwa ko uburwayi bw'umwijima bushobora kuba aribwo bwabaye imbarutso y'urupfu rwe. Dore ko hari hashize n'igihe gito, hari hashize igihe kigera mu cyumweru, aribwo uyu Vidi Frank atangarije abakunzi be bamukurikira ko ubuzima buri kumucika gake gake, ubuzima butamworoheye. Ngira ngo rero kuri ubu ngubu akaba yamaze kwitaba Imana, ubwo yandikaga aya magambo yasabaga Imana avuga ati: ubuzima ntago bunyoroheye, ubuzima bukomeje kuncika mbureba. Asaba ko Imana yamufasha igakomeza kumwongerera imitsi yo kubaho, ariko ntago byaje gukunda. Buriya abemera cyangwa se abantu benshi bafite uko bavuga ku rupfu, abamwe bakavuga bati igihe cy'umuntu cyageze nta kindi gishobora kurengaho, agomba kwitaba Imana. Nuko nguko rero byaje kugenda, Vidi Frank yaje kwitaba Imana, ariko abantu benshi cyane barababara ndetse bacika ururondogoro. Ndaje nkubwire bimwe mu bintu byamuranze, bimwe mu bikorwa bitandukanye yagiye agaragaramo, ndetse nkubwire byinshi kuri we utaruzi, wowe wenda wamukunze cyangwa se wowe umumenye nonaha. Ariko reka nkubwire ngo banza kandi subscribe kuri iyi channel yacu, kugira ngo ujye ukomeza no kubona izindi nkuru zacu zitandukanye tugenda dutambutsa kuri uyu muyoboro. Vidi Frank rero nkuko nari natangiye mbivuga, yagiye amenyekana mu ruganda rw'imyidagaduro cyane cyane, ariko mu myaka yatambutse ko hari hashize igihe kinini asa nk'uhagaritse umuziki, ahubwo yinjiye mu bigendanye na sinema. Ariko yabo bahanzi bagiye baza mu myaka ya 2012 kugenda uzamura, nta washidikanya ko Vidi Frank ari umwe mu bagiye bagira uruhare mu kubafasha gupromoting ibihangano byabo, cyangwa se no kubafasha mu bice bigiye bitandukanye, dore ko ari umwe mu bagabo wavuga ko bakundaga igisata cy'imyidagaduro. Uretse umuziki rero yagiye akora, agakora indirimbo zigiye zitandukanye. Uyu mugabo yamenyekanye muri sinema cyane, yamenyekanye muri filime zigiye zitandukanye. Abantu bakunda filime, abantu bakunda sinema, ngira ngo murabizi, muramuzi. Hari filime yagiye amenyekanamo, harimo nka filime yise Ubutumwa Bugufi. Ubutumwa Bugufi rero ni filime yagaragayemo cyane, aho byagezeho mu mwaka w'2021 ya
yatunganyije filime ye bwite ndetse anayigaragaramo. Iyo filime akaba yarayise Tuzibanira, ni filime nayo yagiye ahagaragara ndetse irimo n'abandi bantu batandukanye, ariko uyu Vidi Franca nawe akaba yarayigaragayemo ndetse akanayikinamo. Ni filime nayo navuga ko yagiye ikundwa n'abantu ndetse igakundwa n'abantu batari bake, ariko kuri ubu kuba atagihumeka navuga ko nubwo yitabye Imana n'akababaro n'agahinda birumvikana, ariko hari byinshi yagiye akora ndetse yasigiye isi, hari benshi yagiye afasha na n'ubu ngubu bakimuvuga. N'umugabo rero wabaye mpuzamahanga rero, dore ko yagiye akunda kugaragara n'umugabo wari warabaye mpuzamahanga, dore ko yagiye akunda kugaragara mu bihugu bitandukanye. Uretse gukora umuziki, gukina sinema, yabaye n'umunyamakuru aho yakoreraga imwe muri radio zo mu gihugu cy'Ubugande. Akaba yarafitanye ubushuti n'Abagande benshi cyane, barimo n'uwitwa Dr. Jose Chameleone, ari n'umwe mu bagabo bakunzwe nabo, bamenyekanye mu ndirimbo nyinshi, n'umwe mu bagabo bafite izina rikomeye ariko by'umwihariko mu gihugu cy'Ubugande avukamo. Yaje kuba nawe rero ashengurwa n'urupfu rwa nyakwigendera, aho yanditse ati uru rupfu rw'uyu muvandimwe rurambabaje, ndetse yihanganisha n'abagize famiye bose ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Avuga ko ari umwe mu bantu yafataga nk'abantu bakomeye, ndetse ko yari n'inshuti ye, ndetse n'abantu bagiye babikurikiranira hafi bavuga ko aba bombi bari bafitanye ubushuti bwihariye, dore ko ngo hari nubwo Jose Chameleone yazaga gutarama mu Rwanda ariko ugasanga umwanya munini ari kumwe n'uyu Vidi Franca, ndetse ugasanga ngo hari nubwo bamuteguriraga imodoka kawe ari bugende mu ya protocole ye, ari kugasanga siyo yagiyemo, ahubwo bitewe n'ubushuti yari afitanye n'uyu Vidi Franca ugasanga niwe waje kumufata. Uyu mugabo rero yagiye amenyekana mu bintu byinshi cyane, ariko by'umwihariko muri imyidagaduro yo mu Rwanda. Umwe mu bagabo nanone bagiye bavuga uyu mugabo, bavugwaho kuri uyu mugabo, ni umugabo bita Yakamwana, wamenyekanye nawe mu biganiro bitandukanye akora ku ma YouTube channel ndetse no mu mafilime agenda akina. Uyu mugabo Vidi Franca witabye Imana, yigeze kuba ari uri kureberera Yakamwana, yigeze kuba ari we uri kumufasha, dore ko Yakamwana nawe aho ari hose abavuga ko uyu mugabo Vidi Franca yagize uruhare runini mu kuba ari uwariwe kuri ubu ngubu, abantu bakaba bamukunda. N'abantu benshi rero cyane, ni ibyamamare byinshi, abantu benshi b'amazina, harimo Emmy Kinege nawe yagiye agaragaza ko yababajwe n'urupfu rw'uyu muvandimwe, harimo umunyamakuru Ndahiro Valens Papi nawe yahoze agaragaza kubamukurikira ko yashenguwe n'urupfu rw'uyu muvandimwe witabye Imana. Navuga ngo rero ni ibihe bitoroshye abanyarwanda barimo, ni ibihe bitoroshye. Navuga ko by'umwihariko abantu baba mu gisata cy'ibikorwa bigiye bitandukanye barimo, kuko turi kubura abantu benshi kandi bakagendera rimwe, abantu bingira kamaro, abantu bakoze ibintu byinshi, abantu ubona ko bari bagikenewe muri sosiyete, ariko nta kundi igihe cyabo kikagera tukababura. Ngira ngo nibwo uyu nguyu we yitabye Imana, aribwo abantu bakiva gushyingura Donati nawe n'umwe mu basore baherutse kwitaba Imana azize impanuka yahitanye n'abandi bagera kuri bane. Ni impanuka yabereye mu gihugu cy'Ubugande, mwagiye mubikurikirana, aho yarari kumwe n'umupasiteri nawe wababaje abantu benshi cyane, Pastor Theogene nawe uherutse kwitaba Imana nyuma yaho yuko bamushyinguye, bagashyingura Donati bari kumwe mu modoka. Kuri ubu ngubu bakiva gushyingura Donati, abari bitabiriye bahise bakubitana n'inkuru nayo y'akababaro yuko uyu muvandimwe Vidi Franca yitabye Imana. Ukabona ko rero ari ikintu cyateye ubwoba by'umwihariko mu baba muri iki gisata, navuga ko cyiganjemo imyidagaduro mu ngeri zitandukanye, bakavuga ko abantu bazwi, abantu b'amazina, abantu b'ingirakamaro bakomeje kwitaba Imana, ukabona ko ari nk'aho byaciye igikuba mu bantu batandukanye.
bitandukanye aho uri kugera hose uri gusanga inkuru ziri kugarukwaho ari ubwoba abantu bafite ubwoba bari kwibaza ese ibi biri kuba ni ibiki habaye iki mbese ukabona ko ari ibintu bitoroshye cyane ariko reka dukomeze gukomeza abantu bose bari kubura babo nubwo tuba tuvuga babazwi ntago aribo babitaba imana gusa hari nabandi badukurikiye bashobora kuba bagize ibyago bitandukanye ariko wenda bite nuko ababo babuze batari bazwi cyane bigatuma igihugu cyose kitabimenya ariko reka namwe tubihanganishe mukomeze kwihangana ariko ibi cyo bigaragaza nuko umuntu ahari hose umuntu wari we wese agomba guhora yiteguye kuko nta uzi umunsi nta uzi isaha nta nuzi igihe bishobora kubera ko abantu hari ubwubona umuntu yitabye imana ariko ukabona yitabye imana bitunguranye utabikekaga ni inkuru rero navuga ngo yabaye iyakababaro ikindi wenda wamenya kuri uyu Vidi Franka yari uwo muri famiye ya hafi na nyakwigendera nanone DJ Mira yari uwo muri famiye ye ya hafi nawe DJ Mira numwe mu ba DJ bitabye imana bababaza abantu benshi cyane none nawe birangiye amusanze urumva ko nakababaro n'icyuho ariko nta kundi reka tuvuge ngo Imana imuhire uko ridashira kandi twizere ko ku munsi w'umuzu uko nkuko bamwe babyizera bitewe n'imyemerere y'abantu abacu twabuze abacu bagiye bitaba imana n'ubundi twizere ko tuzongera guhurira hamwe reka nkushimire rero wowe warukurikiye iyi nkuru ni nkuru y'akababaro ariko n'ubundi ubugomba kumva kugira ngo umenye byinshi cyane bigiye bitandukanye ndetse ubashe no kuba wasobanukirwa ibindi bitandukanye bigendanye n'imihango yo gushyingura Vidi Franka nabyo uzakomeza kubikurikira hano ariyo mpamvu nkubwira ngo kanda subscribe kugira ngo nubundi buri kimwe cyose tukugejejeho uzabe uwa mbere mu kukibona hey.